ujya kumva ukumva umuntu abwiye undi ati mpambite za kugeza Kigali uyirira ku Ruyenzi. Ese abashatse kumubwira iki? Iyi mvugo yakomotse he? Ryari? Bana natwe kuri The Paruti TV ushire amatsiko. Umugani baca ngo impamba itazakugeza I Kigali uyirira ku Ruyenzi wakomotse ku ngabo Ozinduga zari ziri mu rugerero kwibuye rihetse irindi I Nyabugogo ahahinga umwaka w'igihumbi na 1700. Igihe kimwe Abagesera bateye urugerero rw'u Rwanda rwari ruherereye I Kigali ku murenge wa Busasanzobe bwa Musimba ahahinga mu mwaka w'igihumbi na 1700 hari ku ngoma ya Mibambwe Gisanura. Ubwo ngo ingabo z'Abanyabugesera zambutse Abanyarwanda Nyabugogo bafata umusozi wa Nyamweru na Shyorongi w'I Kigali, ariko Abanyarwanda barabahindurana babambutsa Nyabugogo bashinga urugerero kwibuye rihetse irindi. Icyo gihe abagemuraga baturutse mu Nduga no mu yandi majyepfo y'u Rwanda bagera ku Ruyenzi bagacika intege kuko babonaga ko ingabo z'Abagesera ziri bubambura ayo mazimano niko kwiyicarira bagafungura. Ubwo urugerero rwarahagumye kugeza ubwo Gisanura atangiye azungurwa n'umuhungu we Mazimpaka, nawe azungurwa n'umuhungu we Cyilima Rujugira ari we warwanye n'Abagesera arabatsimbura ahera ko ashinga urugerero mu mpanga z'amageragere. Nyuma y'iyimba rya Rujugira inkiko z'u Rwanda zaterwaga n'Abarundi batera mu Buyenzi, Bushumba, Nyakare na Mvejuru muri Butare. Ibi byatumye Abanyarwanda barwana impande zose bityo ingemu zibanye mu ngerero. Ariko inyuma y'urugerero rwa Manga hari ishyamba rinini cyane bakahita mu Gitabage, maze abahagiye bahasanga imboga zitwa imiheka bazisoroma rwihishwa baraziteka barafungura. Nyamara nyuma yaho abandi baza kubimenya nabo bagasoroma bakajya guteka bihishe ngo hatagira uhamenya zikazahashira. Byatumaga uwashakaga kuharangira undi akoresha amarenga bagira bati niko sha ikiboga muheruka yo ryari. Abandi benshi baza kuhavumbura iryo banga bigaba muri iryo shyamba bararishitura ntihasigara n'agati gahagaze. Inkuru rero yaratinze iza kugera kwa Cyilima ku rugerero rwo mu mpanga ry'ibiti byitwa imiheka. Biramubabaza cyane niko gutumiza abatware b'urugerero aho bari hose ngo bamusange Nduba ya Bwanacyambwe bwa Kigali. Bagezeyo yababajije igituma ingabo ze zishonje ati cyane cyane izo mu rugerero rwa Mageragere ya Mpanga nirwo rutwambitse urubwa kuko rurya ibiti ibyo mu ishyamba rya Rugarika. Nabo bati nyagasani turi abatware b'ingerero ariko ntituri ab'igihugu. Cyilima niko gushinga itegeko ati kuva ubu ingerero zizajye zigemurirwa mu gihe ndiho cyangwa ntanze. Yongeraho ati utazazigemurira nzamunyaga. Arongera kandi ati kandi uko muri aha muzi ko nta munyarwanda utazi guteka. Nuko abategeka kubanza urugerero rwa Mpanga za Mageragere. Arangije kubabwira atyo barikubura ariko bataha bafite ubwoba. Niko gusesekazayo ingemu nyinshi ingabo ziranezerwa zikira umuheka wo mu Gitabage kuva ubwo ahantu hitwa Ikiboga kugeza Magingwaya. Urwo rugerero rumaze kwijuta ingemu niko gutuma kuri Cyilima ruti nyagasani turakwifuza mu rugerero rwacu. Cyilima ahaguruka Induba ajya Impanga n'ingemu nyinshi zirimo ingumba azibimasa byo kubaga. Umwami ageze Impanga araza inkera mu gitondo agabanya ingabo ingemu yabazaniye yongera kuraza inkera. Nuko ati nimumbwire icyo mwanshakiraga. Abahungu bati tumaze iminsi tudaterwa kandi natwe tudatera
none nyagasani turagira ngo tukwiture neza watugiriye kuko aho dukuriye kumiheka yo okurugarika imbaraga zacu zaragarutse. Ingororano tuguhaye nuko tugiye gutera Ubugesera nta yindi twabona irenze kubukugabiza. Umwami abyumvishe aramwenyura abahungu batejo tuzatanga batware Ibugesera. Kirima ati noneho ubwo mwiyemeje kuzatera ejo nimureke kunywa inzoga nyinshi. Bati nyagasani nta rundi rugerero dushaka ko urutwivangamo. Bati nimuririmbe dutera Ubugesera. Naho ubu Abanyabugesera bamaze kumenya ko bazaterwa bakijya impaka bumva Abanyabugesera bivugira ku karubanda nabo baraha intwaro batangira kurwana. Muri iyo mirwano Abanyarwanda babanesha uruhenu bicamo benshi babaha umugongo barahunga. Ubwo urugerero rurimuka rushingwa igihinga cya Bugesera barwita ingororano ya Cyirima. Abavuzi b'amacumu baza kubwira Cyirima ko urugerero rwashinzwe igihinga cya Bugesera. Niko guhaguruka abasangayo. Urugerero rw'imututu mu mayaga ya Butare narwo rwumvishe ko urwampanga rwafashe igice kinini cya Bugesera rurambuka rutera Bugesera intambike. Banyagayo inka nyinshi ariko ntibararayo ahubwo bazishyira Cyirimaho intashyo imututu. Aho niho rubanda bafatiye babona ikintu kibabereye iyanga bakagiye uhuhura bagira bati impamba itazakugeza I Kigali uyirira ku Ruyenzi. Mwakoze cyane, tubashimiye gukurikira ibiganiro bya The Paul TV.